Ugazana igitaka gisanzwe, ukarenza ukageza hano urimo gutakaza ka gataka hano. Kuvuga ngo uruhande rwo hejuru rurera ibihumyo, byamara kugabanuka urawuzikura, ukongera ukawusubiza. Ukazana agataka ukaringaniza n'aho umugina ugasa. Rwa ruhande narwo rukera. Ni ukuvuga ngo ushobora gutangira gucika intege mu mezi 7 wera ibihumyo buri munsi, nibura ibihumyo 4 bya buri munsi mu mugina umwe. Iyo ufite ari nk'ibiri cyangwa 3, ni ukuvuga ngo imboga ni hahandi wabonye ko igihumyo gishobora kuvamo etaje, wagishesha nk'uko washesha ibindi byose, urabyanika. Iyo ufite byinshi ushobora kuvamo umureti w'inkoko uba yafu, ugatabika amavuta n'ibitunguru, ugasukamo ururenda rw'amagi, ukagurisha. Byabaye byinshi ushobora kubyosamo burusheti abana bakarya, cyangwa ugashyiramo isambusa, ugakoramo isambusa cyangwa amaboko. Ni ukuvuga ngo ariko icy'ingenzi ni uko igihumyo wakigenda kikavamo kikavamo potaje, ukavanga na za mboga zawe z'ibishyimbo, cyangwa se ukajya ukirya cyonyine kuriya barya imbegeri, ukagikaranga nka kuriya barya imbegeri, nka kuriya barya ibyoba biriya byo mu gasozi. Kandi ngo kirakungahaye kuri vitamini, cyane cyane ku bana. Uragumya ukiyongera ukajya wera bike, ariko wumva kuva ku minsi 15 utangiye gusarura, ukagira amezi 8 cyangwa 9, ntiwaba waragaruje koko. Urumva uwashaka rero yawugura amafaranga menshi. Hano niho hari 800, uvanaho ibishashi uterana n'isuku, ukarambika, ugafataho wumva iyi migina y'ibihumyo, ukarambika mu ibasi yawe, ugasukaho agataka, akoroha.